Name is Teacher Kabondo. Dukurikire kuri channel, YouTube channel Ruhongore TON. My name is Rutiri. My name is Nyiramariro. Miss Rujonjori, I'm coming from Rugaragara sector. Dukurikire kuri channel yacu ya YouTube Ruhongore TON. Name is Mukasakufi. Niba ari ngombwa yuko mfukama kugira ngo ubashe kumva amabi yanjye. Yego disima, nirirwa iki ko Rutiri yankoreye ibintu bibi, ko yanteranyije ku muyobozi bakankura ku rutonde rwa VUP? Oya, byarambabaje cyane, byarambabaje, ariko ajye nge tuzahangana. Sawa. Koboke ariko unyumve, ariko unyumve, n'ukuri kwihangana byanze n'ibitotsi sinyi. Mwaramutse. Mwaramutse neza. N'ibisanzwe ndi Teacher Kabondo. Simubizi? Turabizi. Ese ubundi kwihangana ni iki? Kwihangana ni ukwihanganira ibintu byose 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 bibaho bikugerageza, sibyo? None ubu turahatswa ari uwo mubona hano? Ntawe, ntawe, ntawe. Yasibye ishuri ngo nazongera, mbese ni ukuvuga ngo ntabwo azongera kugaruka hano, sibyo? Ngo kubera yuko ngo Rutiri ngo yaramucometse ku bayobozi, sibyo? Yaramuteranyije. Yaramuteranije. Ese wowe waba uzi uko byagenze? Yabikunyuriyemo mu ncamake ko muturanye? Nta kintu yambwiye. Nta kintu yakubwiye? Ko yambwiye ko mwese mubizi, ko yabikugejejeho akabikubwira. Okay, reka twere kubitindaho. Gusa icyo mugomba kumenya ni iki, sibyo? Hano muri Kagorogoro mu isibo ya kabiri abanyadukora, sibyo? Mugomba kujya mumenya kwihangana, kwihangana, mukihanganira ibibazo, mukihanganira amatiku, amagambo. Umuntu akuvuze atakugaburira, hari ikibazo? Nta kibazo. Umuntu akuvuze atakwambika, hari ikibazo? Nta kibazo. Urabona yuko Rutiri asigaye agira gute? Yambara imyenda myiza. Kabisa. Ese ni umugore wawe wikuguriye? Aya nanjye mfite ubushobozi, turafatanya. Noneho wambaraga nabi ku bushake. Ni ubukene, ariko igihe kiragera ibyiza bikaza, ubwo nyine ubukene umuntu akabuvamo. Okay. Noneho rero, sibyo, turahatswe uri bumubone akora uko ashoboye amugira inama agaruke hano. Yego. Ajye yiga. Sawa, murakoze cyane. Ubwo tugiye gukurikizaho kwiga. Sawa. Alo? Yego disima. Sha wapi, nta kigenda mwana. Ahubwo nagira ngo usabe, nta kuntu wanshakira akazi aho ngaho i Kigali, ko mbona ibintu bikomeye bimeze nabi byakomeye. Noneho mu rugo nabo baranyijunditse ngo mfite ngo umwanda, mbese nyine nagira ngo usabe umfashe urebe ukuntu wanshakira akazi. Noneho mva n'ikibazo mfite rero, n'umugore wanjye nawe mu rugo bimeze nabi, ntabwo tubanye neza, ubu ni hasi hejuru rwose. Ngeragezeho ukuntu wanshakira akazi, ubinkorera wumfashije cyane rwose. Shakira akazi kandi ndabizi ko aho ngaho i Kigali ngo kaboneka rwose, ngeragezeho ukuntu wandwanaho kabisa rwose. Noneho na gahungu bita turahatswe nako ubu karanyikomye, ngo nagakuje ngo ku rutonde rw'abakora ngo muri VUP, mbese birakomeye, n'ibibazo bikomeye cyane. Reba ukuntu rwose ugiye wanshakira akazi kandi ugerageze vuba vuba cyane byihuse. Okay, sawa, urakoze cyane. Name is Teacher Kabondo. Dukurikire kuri channel, YouTube channel Ruhongore TON.